Yesu ashimwe cyane, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amahoro Imana itanga nakomeze kubana namwe, Mwami Imana akomeze kubanezeza. Nanjye ndanezerewe rero kuko Imana yongeye kuduha umwanya kugira ngo tuganire ku byera. Ndashima Imana kandi kubw'amezi yose atambutse Imana yabanye natwe, idufasha muri ibi bihe byo kuyegera, gusoma ijambo ryayo. Hari byinshi yagiye iturindiramo. Umwaka urenda kurangira, turabura iminsi rwose mike cyane. Iyo urebye ugasubiza amaso inyuma, ubona Imana yaragize neza. Ni byiza kuyishima no kuyihimbaza. Ijambo ry'Imana twasomye uyu munsi mu Baheburayo ibice 12 na 13, mu bice 13 byaho ku murongo wa 15 hatubwiye ngo nuko tujye dutambira Imana iteka ibitambo by'ishimwe tubiheshejwe na Yesu, ari cyo mbuto z'iminwa ihimbaza izina ryayo. Kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagirwe, kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza Imana. Imana ishimwe cyane. Ngo tujye dutambira Imana ishimwe. Ni byiza gushimira Imana, ni byiza kunezererwa Imana. Umwaka uba ufite ikinini, iminsi myinshi cyane. Muri iyo minsi haba harimo ibyatunejeje, ibyatubabaje, ibyaturuhije, ibyakabaye byaradukuye mu nzira y'Imana. Ariko ibyo byose Imana yagiye yigaragaza ikabana natwe. Niyo mpamvu numvishije gutangira dushima Imana. Umuntu wese aho ari asubize amaso inyuma, yibuke iby'Imana yamukoreye, yibuke aho Imana yamutambukije, yibuke urugamba yamurwaniriye, narangiza yiramburira amaboko. Nk'uko hano mu Baheburayo batubwiye ngo tujye dutambira Imana iteka ibitambo, Imana ishimwe cyane. Reka rero tujye mu ijambo ry'Imana twasomye uyu munsi, nk'uko twarisanze mu Baheburayo ibice 12 na 13 ndetse no muri Yuda. Batubwiye impuguro zitandukanye zagiye zihabwa abantu b'ibyiciro bitandukanye, ariko nagira ngo dutinde cyane ahangaha mu bice 12, aho ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo kwihanganira ibitugerageza dukurikije icyitegererezo cya Kristo. Imana nishimwe cyane. Ni amagambo meza nakunze, ni amagambo umuntu uwo ari we wese asoma akisangamo, kubera yuko muri ibyo yaravuze ngo turi mu isi dufashe igihe mu ntambara. Nta mahoro tuzabona turi mu isi yuzuye nk'uko tubyifuza. Niyo mpamvu umuririmbyi yaravuze ngo dufashe igihe mu ntambara, kubera yuko turwana na Satani, tukarwana n'isi, ndetse tukarwana n'umubiri. Undi muririmbyi yaravuga ngo nyura mu misozi, ngo nyura no mu mataba, ngo hose ni ko harushye umutima, ariko ngo njya nsaba Uwiteka ngo kugira ngo mfashe. Imana ishimwe cyane. Ahangaha rero ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo kwihanganira ibitugerageza. Ibitugerageza duhura nabyo kandi tubana nabyo, kandi nta naho tuzabihungira. Ariko hari undi muntu wabaye imfura mu kwihanganira ibigeragezo, ari we Yesu Kristo, ari we tukwiriye kureberaho icyitegererezo, nk'uko ijambo ry'Imana ryatubwiye ku murongo wa 12 hatubwiye ngo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo twiyambura ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba, dusiganirwaho dutegekwa, twihanganye dutumbira Yesu wenyine, ari we banze ryo kwizerwa, kandi ari we ugusohoza rwose. Yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere, ntiyita ku isoni zawo, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Nuko muzirikanwe wihanganiye ubwanzi bw'abanyabyaha bakomeye batyo, kugira ngo mudacogora mukagwa isari mu mitima yacu, ngo mwebweho ntimurageraho muvusha amaraso mu ntambara murwanya ibyaha. Imana ishimwe cyane. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ni amagambo meza cyane yatweretse uburyo Yesu nawe yihanganiye isoni, yihanganiye umusaraba. Ni umusaraba w'isoni, ni umusaraba wari umuremereye, ni umusaraba yahuriyeho n'ibigeragezo bitandukanye, ariko arangije ngo arawihanganira. Ariyo mpamvu ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo niwe ukwiriye kutubera icyitegererezo. Yarageragejwe kandi nyamara yari umwana w'Imana, ariko arangije abinyuramo. Iyo mibabara aremera yicamo,
kandi nta kindi yaziraga n'ibyaha byacu. Umusaraba ubwawo wari utewe isoni. Mwibuka uburyo yawugiyeho, bakamucira mu maso, bakamwambura ubusa, bakamwambika ikamba ry'amahwa, ibyo byose bikamukorerwaho, nyamara yari umwami. Ariko ntago yigeze na rimwe abumbura akanwa ke ngo abwire n'aba babikoraga, ahubwo iteka yarabasabiraga. Niyo mpamvu rero na akwiye kutubera icyitegererezo. Birashoboka ko waba uri guteraganwa n'imiyaga n'imiraba, birashoboka ko wanyuze mu bintu bikomeye ndetse kubyihanganira bikakugora, ariko hari undi wabinyuzemo nyamara ntiyabyinubira, ari we Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo twebwe ubwacu ntabwo turagera aho tuvusha amaraso baduhora ibyaha. Yesu we yavushije amaraso kandi ni twebwe bamuhoraga. Ariko rero mbese twebwe tubabazwa cyangwa se tugeragezwa baduhora nde? Tugeragezwa kubw'iyihe mpamvu? Uburyo bwose twageragezwamo, uburyo bwose twahuriramo n'imibabaro, hari undi wayinyuzemo, ari we Yesu Kristo, kandi arangije arayihanganira. Uwo nguwo rero ni ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo twihanganire ibitugerageza ngo dukurikije icyitegererezo cya Kristo. Bakristo bene data, nagira ngo mbinginge kubw'imbabazi z'Imana ngo mukomere. Abari guteraganwa n'ibibazo mukomere mwihangane, abari guhura n'uburwayi abo ngabo nabo mukomere mwihangane, kuko Yesu ni umwami aracyakora. Abari guhura n'intambara z'uburyo butandukanye, abadafite ishinge na rugero, abahangayitse, abaguwe nabi, abo ngabo bose nimukomere, kuko Kristo yatubereye imfura. Niwe mfura mu mibabaro, yihanganiye iyo mibabaro yose kugira ngo abashe kuronka umwana w'Imana. Rero nagira ngo mu gusoza basigire ijambo rimwe ryo kuzirikana byabonetse muri mu Baheburayo ibice 12 ku murongo wa 15 ku murongo wa 14 hatubwiye ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazereba umwami Imana. Imana ishimwe cyane. Imana ikomeze kubaha umugisha, Imana ikomeze kubitaho, Imana ikomeze kubarinda no kubaragira. Muzasoze umwaka mwiza, umwaka w'umugisha, murusheho kugira umwete wo kwezwa, murusheho kugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, kugira ngo muzabashe kubona umwami Imana. Ndangije mbifuriza kugubwa neza, kandi amahoro y'Imana itanga akomeze kubana namwe, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.